vawe mere y'inyaruguru inyaruguru ugicumbi cy'umuco inyaruguru imyaka ibaye 30 abanyarwanda bibuhuye urugamba rusigaye n'urwiterambere nyaruguru ahari habibikabije ubukene bunuma nta bikorwa remezo uyu munsi bateye imbere ubuhinzi bukozwe kinyamwuga icyayi kizana amadevize kirahingwa mu mirenge 9 ndetse ingana zigitunganya zibaye nye imihanda ya kaburimbo hirya no hino mu karere ka Nyaruguru amashanyarazi mu karere hose amazi meza gahunda ngenga y'abanyarwanda ihinduye ubuzima bw'abaturage kuko ubu bamaze kuba batunzi ibi bitaro bigezweho bya munini bitumye serivisi z'ubuzima zigera ku baturage n'ibindi byinshi dukesha imiyoborere myiza mu kubigeraho imihigo yabaye inzira imwe rukumbi ituma twihuta uyu mwaka w'imihigo wa 2023-2024 akarere ka Nyaruguru kahize imihigo 110 iri mu nkingi zose za guverinoma z'ubukungu imibereho myiza ndetse n'imiyoborere myiza n'ubutabera ubuhinzi butunga babukora bugasagurira amasoko nibwo bwashyizwe imbere muri iyi mihigo maze hahuzwe ubutaka ku bihingwa bibereye ubutaka bwa Nyaruguru ari by'ibishyimbo ibirayi ingano n'imboga mu kongera umusaruro hakoreshwa ifumbire y'imborera ndetse n'imvaruganda nk'umuhigo abahinzi ba Nyaruguru bakoresheje imbuto y'indobanure ku buhinzi bw'ibigori abahinzi ba Nyaruguru kandi uyu munsi bashinganishije umusaruro wabo ubuhamya bwabo burivugira bukagaragaza uko ubuhinzi mu karere ka Nyaruguru bumaze gutera intambwe twakanguriwe ibintu byo guhuza ubutaka kandi tugakoresha imbuto z'indobanure ndetse twifashishije n'inyongeramusaruro rero tubona ari ibintu bifite umumaro nihereyeho unahuje ubutaka mpinga ibigori igice kimwe ahandi mahinga ibirayi rero mbona gifite umusaruro cyane kuruta kwa kundi wafataga agace kamwe ukagahinga ibishyimba kandi ukagahinga ibigori kandi ukagahinga ibijumba kandi ukagahinga iki ibyo byose iyo biteranije nta musaruro bigira wenda ubu sinahita mba narakubye neza uko umusaruro ugize ariko nk'aho nakoraga byibura umusaruro ushobora kuba wari kugira nka gatatu mukomeza kurumbura ubutaka amaterasi y'indinganire yakomeje gucibwa bijyanirana no guca imirwanyasuri ngo ayikora afashe mu kurumbura ubutaka haterwa amashyamba ndetse n'ashaje aravugururwa ibi kandi byanakomeje mu gutera ibiti by'imbuto ngo imirire itezwe imbere mu ndashyirwa za Nyaruguru natangiye mbivuga ko Nyaruguru yabaye isoko y'amadevize kubera icyayi muri iyi mihigo hamaze guhinga ubuso bushya bw'icyayi bwa hegitari 679 mbere nahinze ahantu hari ishyamba ritabyaraga umusaruro kuko ryari ishyamba rike rikeya ntabwo ryari ishyamba riteye neza mpinga ari 84 hanyuma iduha amafaranga y'inguzanyo 1900 kuri hegitari ubwo ni ukuvuga n'1900 kuri are imwe hanyuma ikaduha imbuto nziza zo guhinga ikaduha abadukurikira n'abatekinisiye badukurikira batugira inama y'uburyo bwiza bwo guhinga icyayi kugira ngo kizabyare umusaruro ibi kandi byanajyaniranye no kubaka uruganda rushya rugitunganya rwa Kibeho ruzaba ari rwo runini mu Rwanda hose imirimo yarwo ubigeze ku musozo tunza kugera igihe cyiza nyuma ya 94 dufite ubuyobozi bwiza kuduhemba neza muduha amafumbire neza muduha abatekinisiye beza tutangira kweza icyayi kiduhesha umuhanga ashimishije ku buryo nubwo ntihereyeho nk'ubu dushobora guhembwa 1,600,000 azubaka n'urundi ubwo zizaba zibaye 5 bitewe n'uko umusaruro w'icyayi wiyongera mu buryo bw'ubuhinzi bw'icyayi hari uburyo umuntu bamuha amafaranga ni 1,900 kuri hegitari agashobora guhinga icyayi bakamuha n'ingemwe mu bworozi hakomeje kuvugurura icyororo maze inka ziterwa intanga izindi zirakingirwa ndetse aborozi bagana ubwishingizi ngo birinde sinamenye ibi kandi byanajyaniranye no gutanga inka muri gahunda ya gira inka munyarwanda kugira ngo abatishoboye nabo bahinduke abatunzi gahunda rero ya gira inka munyarwanda ubona idukura mu bukene urumva iyo ibyawe ubona amata y'abana ukabona ifumbire ugahinga ukikura mu bukene uteza intanga uba ushaka kugira ngo ugire inka y'umukamo biratandukanye kuko iza ari inka y'inzungu yuzuye itandukanye niyo n'indi nka yindi isanzwe zisanzwe z'inyarwanda zisanzwe guhanga imirimo binyuze mu mishinga minini ishyirwa mu bikorwa mu karere ka Nyaruguru byarakomeje maze abaturage bahabwa akazi
abandi bahuzwa n'ibigo by'imari bihangira imirimo. Ibikorwa remezo byakomeje kwegerezwa abaturage maze huwa ku muyoboro w'amashanyarazi uzakura mu bwigunge imiryango isaga 200 mu karere hose. Ibi ni nako byagenze ku mazi meza aho hubatswe umuyoboro mugari ndetse amarobine atakoraga neza aravugurwa kugira ngo abaturage bagezweho amazi meza. Ubuhahirane bukomeza kunozwa kuba ku iteme ngo abaturage bagenderanire. Gufasha abatishoboye byabaye izingiro ry'imihigo mu uyu mwaka mu karere ka Nyaruguru. Gahunda ya VUP ifasha cyane mu guha abaturage akazi ndetse bahemberwa ku gihe ngo gahunda yo kwikura mu bukene graduation ishinga imizi mu karere ka Nyaruguru. Uku kwikura mu bukene byanyujijwe mu gutanga ubufasha bukomatanyije ku miryango itishoboye, maze iyi miryango ihabwa inguzanyo binyuze mu bigo by'imari, bahabwa inyongeramusaruro ngo ubuhinzi bwabo butere imbere, abandi bahabwa amatungo magufi, urubyiruko rwo muri iyi miryango rwigishwa imyuga ngo baziteze imbere ndetse n'imiryango yabo. Afite ubumuga barafashijwe maze bahabwa inyunganirangingo, ubuzima bukomeza kubungwabungwa maze poste de sante zikomeza gushyirwamo serivisi zisumbuye ngo zifashe abaturage ababyara babyarira kwa muganga. Ku kigereranyo cy'ababyeyi bapfa babyara cyaragabanutse kuko birihuta, serivisi iri rapid, babafasha byihuse ntabwo batinda kuko baba barimo barafashwa. Abdomo bifite ubushobozi bwo kuba twabakira n'aho tubakirira. Ubuzima bw'abana bwitabwaho, bapima indwara, bahabwa amata aho mu marerero, bakomeza kwegerwa ngo bakurane ubuzima buzira umuze. Mu burezi hakomeza kongerwa ibyumba by'amashuri ngo ubucucike bugabanywe. Hubakwa ibyumba by'amashuri 20 n'ubwiherero 24. Hubatswe kandi inzu zikorerwamo ubumenyingiro workshop ngo ireme ry'uburezi rikomeze ritere imbere rishingiye ku bumenyingiro. By'umwihariko TVET yaje ifasha abanyeshuri muri rusange bose. Kubera ko iyi TVET itaraza, wasangaga abanyeshuri bakora ingendo ndende cyane bajya nko kwiga muri Beteri no mu Ruramba, ugasanga birabatwara igihe kinini ndetse bakanavunika. Ugasanga umwana avuye ku ishuri igihe agereye mu rugo ntabonye umwanya wo gusubira mu masomo. Abatuye Nyaruguru uyu munsi batujwe ku midugudu myiza y'icyitegererezo. Umunsi ku wundi akarere ka Nyaruguru kahize kubakurikirana ngo bakemurirwe ibibazo maze bature neza batuje. Ibi nabyo byashyizwe mu muhigo kandi bigerwa ku kigero cyiza. Kurandura burundu ingorabahizi zugarije imibereho myiza y'abaturage, human security issues, byashyizwe mu mihigo maze abaturage barubakirwa, abandi bafite amazi atameze neza arasanwa, abadafite ubwiherero barabwubakirwa, ubutameze neza nabwo burasanwa kugira ngo isuku yimakazwe, ariko kandi abaturage bature heza. Nari mbayeho nabaga mbayeho nkengera amafaranga ariho inzu umubyizi abahengera umubyizi umunsi kwa gatandatu indi minsi yose ngira guca ishuri y'abana wa munsi ntabonye ikiraka nka cyane kwa gatandatu najya kugikora naza nyiriza bambwira ati uyu munsi dusha amasezerano nkore mvira ashaka indi nzu. Imiyoborere myiza irimakazwa, imanza zaciwe zirarangizwa, abunzi batanga ubutabera bwunga maze abarangije amashuri bagana itorero biyubakira igihugu. Imihigo ireshejwe kandi irakomeje, akarere ka Nyaruguru ku isonga. Indashyirwa zirakomeje ngo Nyaruguru y'indashyikirwa koko. Indashyirwa za Nyaruguru igicumbi cy'impinduka nziza.